Nagisanganye n'akandi gahungu karimo karakitamira da. Niyo mpamvu nanjye nahise mvuga ati ubu nta mikino, nanjye nzajya nkunyura no ku ruhande. Nta n'ikintu tuvugana wagashinze. Nanjye ntacyo mvugana n'abaziba ziba ziba tukamuryamo. Reba akazi, yehe, urebye njye. Asohotse guserera. Ndi wa mushenzi we, niwe ngomba kuniga nkaguheza umwumva. Mvira ku mugabo, hey, mvira ku mugabo heruwe n'undi. Barangiye kongera ngukunde. Ntazibeshye ukangura ku mugabo. Ah, mwiza rwose, urabona uragaragara neza kabisa. Ndakeka ari we mukobwa sa nkaho maze guhura nawe, rwose mwiza cyane. Ubwo ntabwo ubeshye? Oya, ntabwo uri kukubeshya, ni ibintu rega bigaragarira buri wese. Merci. Bana kabisa, urebye nk'uko nabikubwiye, ubu bworozi bwanjye harimo no gucuruza imbwa. Subiramo neza. Njye Numvishe neza cyangwa ndibeshye? Njye ncuruza imbwa. Uzi ukuntu imbwa zigira amafaranga? Abantu babaye ababose baracuruza hirya no hino hose ku isi hose ni imbwa. Imbwa zigira amafaranga. Niyo mpamvu navuze ngo mwiza, reka mpamagare nze musohokane muri Ese kano kubaza, kabari. ucuruza imbwa? Imbwa. Urabona se nafite amafaranga? Biriya bibanza byose usanzwe uzi, ayo mamodoka mu muhanda, nayakuye mu mbwa. Uyakura mu mbwa? Amafaranga ndayafite, ntugire ikibazo. Niyo mpamvu nanjye Njye nta nifuza. nicyo binambwiye, nushaka ko uzanicuruze nawe kizima nuko mbona amafaranga. Ahubwo se ubundi igihe twahereye tuvuga, ntabwo hano turi buno. Hano nta baseriveri baharira, niko sha. Reka baze, reka buriya Mbega ko bumvishije nabo. uvuga nk'umuntu utari umukire. Umukire se ni umukire ga, ni mu mutwe, si byo se? Kandi ni imibare myinshi. Siko Ariko niba nizere ko n'inkoko ziraboneka, harazaho inkoko zano n'inkoko. habuze. Naje boss. Bimeze bite se kada? Hano se mufite icyo kunywa kimeze gute? Hari Amstel, Skol, ushaka cyose, ubwoko bwose burahari. Inyama y'imbwa iraboneka se? Na nani y'inkoko? Irahari. Baba ariyo utuzanira, hanyuma utuzanire na akamusteri. Ya, ntacyo. Okay, nta kibazo. Amstel zashize. Ubu se hari ikimufaka akabari kabura? Hari Amstel? Mützig. Mützig. Ah, hari na cya kirahure kinini kiyaye, cya gicupa kiba kirimo inzoga imeze neza cyane, imwe isa nk'amazi sha. Genda utuzanire turebe uko twagira. Shira, urabona nakuzanye kakabari ni fresh aha, ubundi nubwo nkunda kunywera. Ahangaha ni ukunda kunywera? Ubundi muri weekend ahangaha niho nza nkinywera icupa koko nkarikandagira, naryo rinkandagira ahari. N'ejo ndi nanyweye icupa wakira ngenda ngo hariya mu muringoti arahepfo, namagaye umumotari untwara yanga kuza, nigira ndigabo ntajya menenuka. Kubera unywa inzoga ku rwego wagwamo? Shara yarazinyweye mfite agahinda. Rukumbere unywa nk'umufundi. Oya, ntabwo nywa nk'umufundi, ariko cya gisheri, ari umusheri mfite wundi, urabizi ko wowe ariko waje nyine, wowe cyari cyambabaje, nari nagisanganye n'akandi gahungu karimo karakitamira da. Niyo mpamvu nanjye nahise mvuga ati ubu nta mikino, nanjye nzajya nkunyura no ku ruhande. No ku ruhande, ari ubwo uzajya ukonyora njyewe gusa se cyangwa hari n'abandi? Ni wowe gusa. Ubundi se ubundi hari undi nakonyora atari wowe? None se nanjye sinakubwiye ngo ni njye nawe gusa? Ni wowe gusa, aho ukamenya ko Nanjye mfite sheri. nakubwiye ko nta wundi, ni wowe. Tubinywere, haza undi wanyweye kandi reka nk'izindi fanta. Ya, ntayo, meze neza sha. Akantu unywa fanta ngo nimujye murenze ubundi ngo ni ebyiri ngo Meze neza, nta kibazo sheri. Akarya ibintu byinshi, ntabwo wazinywera akantu. Barya ngo ucuruza imbwa? Imbwa nizo ncuruza. Boss, Ushaka uzanacuruze n'inturo, njye Nta ntabwo. kibazo. Ese shaka ndeba nta turahuri uzanye, biragenda bite? Tumbwiye se ngo hano nta kabari ka VIP? Aho ko nawe menyere wa muhungu wo kaba barakoze nta muhungu bita. Wa muhungu arataye. Nyine banyweshe Gira vuba vuba. amacupa, unyweshe Tugenda amacupa. n'ibirahure. Turihuta, gira vuba vuba. Dore. Hari Kandi akana nkubwiye keza nyine nushaka karekare. uzacuruze n'inturo, kizima nuko nzajya mbona amafaranga, njyewe nta n'ibindi bibarindera. Ibyo nta kibazo, icyo nacuruza cyose apfa kuba kinyungukira. Ntabwo bindeba nyine tu. Nta kibazo. Ndabona ariko nta kibazo, nta kibazo. Harya ntabwo nakubwiye ngo uzane yanditseho. Izanditseho nizo ziba zifite amapine hasi. Ntazihari boss, rwose ntazihari, gusa urumva ibyo bintu bibaho ko. Abakiri namwe muratangaje, zifite amapine. Hari ziba zifite amapine zishaje zimaze igihe muri stock. Niko shagaruka hano. Ntabwo uzi kwakira abashyitsi. Nari nibagiye kubasikira. Ese nyokobuja Ni nyokobuja yarabyaye ko ndeba Aho da. wagira ngo yazanye igipiti Yarabyaye cyiwe. se warayimuteye. Kwa cyane ngo ndiba ufite agasuzuguro. Umpamagare boss wawe kwirukana. Ndetse hajemo n'ibyo gutera inda. Sekurume yimye aho ibonye rega. Ubu nawe se niko uzabigenza ra? Abahungu b'ibitama babakunda kuba. Ese undi wowe unsukiye fa ibyo bicucu. Twegeye mwihorere twinywere twigire turebe. Kariya kana kaje vuba. Ntukimaye fanta se ngiye kibona. Ariko nta kibazo wibitindaho, kariya ni agapeti. Ariko njye kanihamagare seriveri azanire indi nka mitsingi, ndabona Shyiramo igiye gushira. mitsingi. Ubundi iyo ntarakubona bimeze neza mbabona ntazi. Umva sha seriveri we, nzanira mitsingi sha nini ninywere mitsingi itsindagira urukundo. Fanta ikora iki? Aka fanta ni ibintu biriho bibyimbyinitse. Naje boss. Ese wagera sha, ukorera imbere sha, cyaza kuguha agatipu mugozi ubundi ntabwo ndakanga wavugiye we turi kumwe. Reba ukuntu uri igicucu, zana urufunguzo. Sha ntukajye utuka. Ese reba kiraza nandi kizane n'urufunguzo. Ubu yabyibagiwe yewe. Ariko akareka nka tereseke numva ukuntu bimeze. Hanyuma rero baby, ndimo nkubwira Yego. nyine ngewe mfite ibibazo. Ibibazo si bihe kandi? Nyine nkeneye amafaranga. Amafaranga ngahe? Amafaranga ndayafite urabizi. Nta Sheri kibazo. nyine nkeneye nk'300,000. Ko 300,000 biravahe? Ese sheri kumbe nawe wikanga ntabwo ucuruza imbwa? Amafaranga yego ndayafite, ariko nagize akabazo. Akabazo ki? Imbwa 3 zaramburuye, izindi 4 zapfuye. Urumva ko ndimo ndahomba muri ino None se minsi. niba zarambura izindi zigapfa, njyewe ibyo ngibyo birandeba? Ntabwo wavuze ko uri umukire? Nese bya bibanza Yego, ni wavugaga bose wanagurisha ibyo bibanza. n'ikibanza? Ntabwo Sheri nawe wagomba reka kugurisha ikibanza wanagurisha muri kubona n'ikibanza. abakiriya none aha ngaha ni ikibazo, ariko Ese se ugiye kubikuza kuri banki? Kandebe ko hari ayo nabona basi ndebe. Sheri ntabwo wabura 300,000 kuri telefone, ndabizi mama warabikonegise na telefone. Kandebe ko hariho, ariko nta ibyo ndumva ari utuntu toto, Erega ariko mfite ibibazo. ubu ntunguye, ariko reka nze mbikemure. Basi reba sibyo. Umva sheri wanjye, sibwo ibintu byo kumbwira ngo ufite abo ukonyora ku mpande ntabwo abantu bakeneye sheri, waretse nyine akaba ari njye nawe gusa. Jesus. Kuri ukuntu numva namukunda, ukuntu nagukunze mana sha, ndashaka yuko bazi wanazaba na papa w'abana banjye maze sigo. Urashaka kuvuga iki? Ukandongora. Karongorwe n'ingwe. Twapanze ko tugomba kubaho mu buzima bwa ambiance, turirelaxinga. Hanyuma tukaze paka kugeza ryari? Oya, ibyo byo kubana ibyo ubyihoreye mbabarira. Nanjye Utanambiriza n'inzoga rwose, mbabarira. Kukubwira yuko tugomba kubana n'ibintu bikaze. Nakubwiye ngo urakabana n'ingwe. Okay, none kankubwire sibyo, niba wumva ko ari ugukonyora nkuko nyine ushaka kujya unkonyora, nako n'ubundi kubyumva n'ahandi nandi riko ujya gukonyora. Ihangane. Shyira amago. Ihangane sha. Yego urabyemeye shira, urabyemeye. Izo bizaba. Yego ntacyo ntegereze. Ahubwo mu kanya gato tujye twigira haruguru mu cyumba turabiganiraho neza. Nta kibazo turabiganira sibyo. Sheri mbanze ngiye gusoba ndaje. Nta kibazo, ntutinde ariko mbanguze ukomeze bwirebere sha. Niwe ugiye kuba uwa mbere, reka no mu kanya tunatwise. Sheri niwe ugiye kuba uwa mbere, turatwite nimushake mushirire. Ubundi uturutse mu mama. Yanurutse wese urabona njyewe nteye cyangwa ndaje, ahubwo uri nka ntamari. Njye naje kwinywera agacupa. Maze kwinywera agacupa, hanyuma se ubwo ni icupa cyangwa ni ameza? Sheri uno muntu muraziranye. Ndakizi. Aho ugenda numiye iyo uvuga ngo urakizi ni igiki, wowe uri igiki? Ase wagereka kuza kuntera imisereri. Njye mva nkubwire nkweruriye nkuragaho ukuntu. Ni akariho. Ikintu cyatumye nanjye nzajya mvayipinga abandi bakobwa ni ukuntu ejo bundi waciye inyuma nkanywa inzoga zikenda kunyica. Musanga na ya mbwa muri roja ruguru. Hanyuma iyi nayo ni imbwakazi rero. Wasanga n'ubu ngubu hari uwari wagusohokanye sinanabimenye. Aga wowe imbwa baragwira, Naguciye inyuma ku mbwa, nawe uzanye imbwakazi uranyishyura. Ukora byose, mu bintu ukora byose ntunuke, mu bintu ukora byose ntunuke. Ndabona nagiye kubina. Hanyuma ntutuze wangira ute? Urikize, uri imbwakazi, uri akaraya, uri byose. Kubera ko icyo ukundanye n'imbwa, kucyo ukundanye n'imbwa. Mwisi imbwa kubera yuko nawe Ubwo rero icyo gihe niba uzi ko ndi imbwakazi, ko ari umugabo wanjye, uri n'imbwa. Reba Noneho sha. nawe ugura iki? Nawe uri imbwakazi. Reba maraya. Ahubwo icara unywe byeri kuko imbwakazi Kanywa zirakuzi. Umuswa, niko wandaya, urenda uvuga ngo ngende imbwakazi. Uyu nguyu impamvu mwisi imbwa nuko avuze ko nasohokanye n'imbwa. Hey, iki, hey, iki urambonera utangiye gusinda, uje kunsindiraho. Wowe nta n'ikintu tuvugana wagashinze. Narigeze ngo nicyo nta nicyo twanavugana ariko. Wowe nta n'ikintu tuvugana wagashinze. Nanjye ntacyo mvugana n'abasiba. Ziba. Ziba ziba muri nyamo. Reba akazi, hehe, urebye Uretse guserera. Nde wamushenzi we? Niwe ngomba kuniga nkaguheza umwuka. Mvira ku mugabo! Hey, mvira ku mugabo! Hewe! Sheri, barangiye kongera ngukunde. Uzibeshye ukangura ku mugabo.